Ese mwana, tuzabaho gute muri ino Kigali? Nta cyo kurya, ntaho kuba, nta kazi dufite. Urabona tuzabaho gute? Uzi ko nsekeje wowe? Nta kazi gahari. Akazi muri Kigali karahari, ahubwo we nuko utabizi. Akazi nta hose mu mujyi wabura. Ikindi kandi ndarya nkanaryama, nta kazi. Ako wagiye ubeshya gake gute? Udakora ukarya ukanaryama? Iyo ni imikino. Uzi uburyo nkoresha? Umuntu abaye adafite amaboko cyangwa amaguru ntabwo yabushobora, kuko bwo burihariye, busaba kuba ufite ubwenge bwinshi cyane. Ko nawe ubwo ibyo bintu ukora ni iki ko kutabeshya? Hari ikindi se atari uguteka imitwe? Narawe mutekamitwe, ngenda muri igisubizo, nta kindi ari kwisubira mu cyaro, ahubwo niba muri Kigali. Ariko abantu b'abanyacyaro mufite ubugoryi. Wagiye utekereza wa kigoryi, ikiya kenge wabitse. Ejo bundi uvuye mu cyaro ushaka gusubirayo. Wagumye muri Kigali uteka imitwe ukaba haba hari ikibazo? Ahubwo gikomeye mpamvu ngo mwe muri Kigali inzara yaranyiciye, ngo none ngo ko ntashobora guteka imitwe ngo bikunde, ntangiye nitegura ahubwo nsubire mu Mwana, reka kunsiga muri Kigali njyenyine. Mu kanya uze tujye guteka imitwe hariya. Mwana, nta risk irimo kandi turabona amafaranga. Nta kibazo, ubwo nta risk irimo nabyo uzabyirinda. Uriya ndi kubona asa nkaho ari umukire, turamukuramo ayo kurara. Leta yuko twamukuraho yo kurara. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Amalaikum alaikum. Rero njye na mugenzi wanjye turakubonye, tubona usa nkaho ufite amafaranga, kandi nibyo numva dushaka. Ako kantu ni kabi. Ute se sha, uratabara umuntu ufite amafaranga kuko nta mbishimo ushaka Ariko se kubona? Amafaranga ufite ni ayahe, kuko nawe ataretse ubaka agafone ubu koko ubu kamara iki wowe koko? Koko ubwira uragira vuba vuba. Ako se uri kundi gukina nawe? Mbwira password cyanjye mbite nkumena umutwe, nta n'imikino. Mbwira password. Salamu alaikum. Nta password urambwira? Password nawe wajya ucucuye, twigendera hakiri kare kujya kuri mashini byajya. Ibyo ntabwo bindeba. Nimba utayizi uramuhamagara, ariko neza kugenda na telefone utazi password, utabeshya. Ave reka ikanya karavuga uve kwicaginga se ngeze birangira urambwira password cyangwa ntabwo? Ukora icyo ushaka. Mbwira password. Okay, iki kintu nyikorera iki koko? Wambwiye password hakiri gira vuba vuba, gira vuba vuba, ndakumena umutwe. Gira vuba vuba, enda kuramo uramo kandi uraramukwibitse muri uwo mufuka urambona ngenda kuvuna. Nshaka kutubeshya we? Nakuramo, kuramo nibera waraye. Njye mba nakwibye ku neza ntakugoye. Ubuse ko naje nagutera icyuma, ubu ko naje nagukunyiriwe indwara nawe koko, ubu byari bikona? Ubu kuba naje nkukubita, nzafata ibuye ndi gukubita kandi bizasuma nuko byari binaniye koko. Namwe mujye mworohereza abantu biba. Erega natwe tuba twashoye, natwe tuba twashoye. Phone yawe se, phone yawe yabaye iyanjye, maze ahubwo harimo simukadi. Simukadi nyine iri mu mbwira njye sha, ntabwo njya ngwana nawe. Njye ntabwo mba nshaka ibintu byo kungura, mba nshaka gukora ibintu vuba vuba nkavamo nzadere mu kanya polisi ziraba polisi nyine ayitense. We ntabwo ikwiye. Umva nyine, ndabona hano harimo simukadi ya MTN, kandi uri umukenda abizi, urakora uvuye mu kazi wahembwe. Mbwira nanone urongera umbwire umubare w'ibanga wa simukadi nikureho amafaranga kugira ngo mbyoroshye. Uvuga umubare w'ibanga. Kugira ngo mbyoroshye. Atera no telefone ni iyawe n'ubundi, nubwo yamaze kubyatira amafaranga uyashyire kuri nomero yanjye mubwire. Bikore vuba vuba, gira vuba vuba. Ibyo utatubeshya. Utaza no kugira ngo twamukane twiba duseka, turi nta bintu by'imikino. None turakwishe ngwiki? Wambara umupira urenze gutya ko ufite igiceri cyinshi muri telefone? Ariko cyaba akaba abana abakire b'iki gihe musigaye mugira ibintu byo kubeshya, cyangwa wafite ifere ngo ubwo se ibintu naho telefone ntabwo ari iyawe, ngo ni iya twitira, byarangiye ibaye iyawe. N'umupira ni uwawe, amafaranga kuri mobile money, man, tugoranye. Gira vuba man, gira vuba. Icumi kimwe na kimwe. Kirabona atararaka, wari utangiye kundaka, buriya byari ibibazo. Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my head dey go inside this place. This guy dey give me linear. See, see. Rata wowe ni gazi, kiriya kiyore, kiriya kindi byo kiba kibereye. Jesus. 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 God have mercy upon us. Nitunayigurisha Ibuye nafashe. Ibuye wafashe si byo cyagenza genza make man, namukanze. Uzi ko wari uri no kumusekera, yabonaga turi kumukinisha mwana, warangiza itonde, itonde, itonde nyine, itonde mpamagare, itonde mpamagare mugenzi, itonde mpamagare mugenzi wacu ugurisha ino phone. Ino phone baraduha amahangara gatoya, itonde kuyikoramo phone rege yamenze. Eh? Urupfu rwiza we. Salamu alaikum wa alaikum. Niko. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Turayigurishiriza nyine, umva nyine, wimfata, ntabwo ngucika, ntabwo ngucika. Ndakuzi ariko. Njyewe reka mubwire n'ikintu utari unazi nimba. Tujye gushaka umukiriya ariko ubaye. Utabizi, si dukorana, si turi inshuti, twavanye mu cyaro. Reka ibintu byo gushwana, tubike ino phone, turayigurisha. Kamaye uramenye ako kantu ni kabi. Wabana. Inshuti yanjye. Urupfu rwiza we. Ase man, murambaye, mutangiye kunkubita. Kino gipira ni icyo. Reka turebe, reka turebe. Itonde, itonde nawe, itonde, ndakuzi, ndakuzi, uribara petit petit frère. Eh? Harimo paka. Hano yawe ujya kuri sigura kashwa. Zikabuza kaka, ni ibiki byo? Karabakazi. Zikarabaka. Ni kwa kundi ujya kuri YouTube ugiye kureba wenda iyi. Eh, ndabizi, ni subscribe. Eh, kiranabizi kumbi. Ni subscribe man. Gifite uru. Eh, runo rutwe rurimo ubwenge. Eh man, ase man, muvuge mutanguye. Harimo ubwenge. Abantu we no kirakaye iki gikasike cyane dore ubu urwo rukasike rwawe na Ase man, mukanya ni kasi. Ikasike nyine turi kubona rudakomeye, wagira ngo cyari imyumbati myinshi cyane. Reba ukuntu kiba kimeze. Nakari kasi kamara umutwe wawe. Kubona uri kwihuta. Ndi kwihuta kaka. Uri kwihuta, mbwira Pascal ino phone, urumva? Pascal isi urayishakira iki? Mbwira vuba vuba. Nyine mbwira ikintu yishakira. Vuba, ariko nta byo gutinda, mbwira vuba vuba wese turebe uru rudinda rwose cyane. Mbese Pascal urayishakira? Mbwira vuba vuba. Urupfu rwiza. Pascal isi urayishakira? Ndavuze ngo tubwire. Ndamutse byanze. Nayo tubwire. Yabyanze none. Mwese kuri kuyibika. Gusa se nyine wake. Tuno dukweto ni twiza uretse twiza. Ntabwo. Kamaye. Mwese ko inkweto zanjye muzijyana. Kabi. Ese zirangana? Zana mbasome, muzane mbasome. Reka turebe ko zingana, reka turebe ko zingana. Ntabwo ufite. Manze mumiyane, manze mumiyane wae. Sinabyemera, manze mumiyane wae. Ko ntako na. Duhereze man. Manze mumiyane. Turi mu kazi. Gira vuba man. Reba iPhone imaze kuba nawe N'umupira ni uw'ishuri. Maze Wowe natiye mumbabarire. Reka ndenze aho. Ntago ari uwanjye. Reka ndebe. Ndetse ko- barijijisha ngo bayi. Mwambabare, mwambabare. Reka ndebe. Ndetse n'umupira wanjye murawuye. Ntabwo nabyemera. Ntabwo nabyemera. Ntabwo nabyemera. Kihorere kigende. Ino pantaro tuyisige. Wisige man, wambaye no pantaro, wenda ufite amapantaro yacitse yakuze, kihorere man, kano ubundi kantu nibwo gatangiye ubuzima, ngaho kagiye. Ntuzongere kuca hano. Tugende man, tugende. Ati Karitasi, uretse ko wicara hano, ngenda kubwanga ugenda warangiza ukicaza hano. Genda se nyine. Ngwino tugende man. Ubwo zana mu biki, zana mbike man, njye mfite umufuka munini. Eh? Mwese mwereke, mwese mwereke. Ubu nugenda ukabwira mama wawe uti, "Ah, iyi phone niyo mvanye muri Kigali, n'izo bodaboda n'umupira wibye koko," ubu Reba ntari bugushimire kuko ko hari ikintu utakoze. Nkajyana phone nini, nkajyana aka kantu. Kujyana iyo phone, urumva ni nayo wakoreye. Ubu ahubwo ibijyanye na ni nini, niyo ndi butware, sibyo? Eh? Nyine sibyo, si byemeye, niyo ndi butware. Nkatwara inkweto n'iki gipu. Iyo wiyibeye wowe wikunda ibintu byo kwambarana n'agafone ka makeya. Nta kintu urama, nta kintu urama. Gira gutya, umva nyine, mbwira ibinamba byawe nyine nkunze kukohereza uduceri kuri phone. 7 6 4 16. Nizo ngizo. Katari kugeraho. Nizo nyine, ninde ibaruye kuri nde? Mama. Mama wawe. Ubwo nyine asanga uwo mama ntabwo ndabizi. Niko ni mama wande. Ningera nta mite nyumva aje. Genda genda, ndayohereza. Yohereza. Ndayohereza. Reka Yego. mbwire, ngenda kubwira Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Alaikum alaikum. Wari umuntu undangiye umukiriya wa telefone bagurisha, ndabona alo, ni wa muntu wa Nyabugogo nyine muvugana, wa muntu nyine ujya ukuzanira imizigo, ntabwo unzi se? Hari agafone nyine, hari agafone maze hari agafone nkuye ahantu, nashakaga kukangurira. Nta telefone ushaka? Alaikum alaikum. Nshakiye umukiriya se. Shakamo nka 15 nyine. Reka mbwire Satani, reka mbwire. Duhurire he? Gira vuba vuba mwana, ndi kwihuta, ngiye kujya mu kazi. Ndakora nijoro nyine, ngiye kujya. Nimba nyine ari n'udukoresho ufite umuntu yakoresha, utunzanire. Sawa, kanze. Ntabwo nabyemera, inkweto zanjye barazijyanye, inkweto zari iza papa, umupira wari uwa mama. Iyo menya nkanorora ihene, sinorora inka. Reka nitahe. Apostle will hear of this. I will tell Apostle about this. This is what you want to use your life for. Niba kano kantu wagakunze, koma mu mashyi, watera comment uri kunsobanurira, kandi ikindi wakora kuri subscribe, like na share, nawe ukantera inkunga ikomeye cyane. Ndabakunda, niyo mpamvu mbaha ibintu buri munsi. Turi kumwe.